Niriwe neza mutubore kuba twakerewe ku isaha twari twanditse ku kiganiro twateguye nk'uko bisanzwe muri groupe de type bien hahoramo ibiganiro wa gatatu byo kungurana ubumenyi kungurana ubunararibonye experience mu buzima uno munsi hateguwe ikiganiro dufite umutumirwa uza kutuganira ku kintu kimenyerewe nk'abana bashoboye ukundi abana bitwa different cyangwa se bashoboye ukundi ukwabo bagera ku ntego nk'iz'abandi bana ariko banyuze mu zindi nzira abo bana rero abana bita abautisti nta bintu byinshi mbibasobanuriraho turi kumwe n'umuntu wabyize ndetse ufite ubumenyi muri byo aragerageza kubitubwira kubidusobanurira nanjye ndagenda nkubaza nkurikije uko abantu bagenda batubaza nanjye n'ibibazo mfite kubera ko nubwo wenda nanjye mbizi n'ikintu ariko ndagenda nkusaba kugira ngo agende adusobanurira kuko hari ababona abo bana bakavuga ngo dore umwana ureze nabi dore umwana ufite ibibazo bindi dore umwana wahanzweho ariko nkeka cyane ko atari byo tubanze tubirebe buri muntu wese kuko ateye buri muntu wese kuko aba yaravutse buri muntu wese ni inike ndagira ngo rero twakire madamu Rosine Duquesne ubundi uba mu gihugu cy'ubufaransa akaba ari perezidante wa Autism Rwanda haba mu Rwanda no mu Rwanda akaba ubu ari i Kigali aho banafite n'ishuri ryigisha b'abana baba bafite ubushobozi butandukanye nk'uko agenda abituganiriza murakoze rero cyane Rosine tuguhaye ikaze mu rubuga rw'ikiganiro muri izi deba muri izi eshange inyiziho nanjye Adele Gakwaya ndagira ngo nguhe ijambo utangire wibwira abadukurikiye kuko mvuze aho utuye mvuze naho ubu ngubu uratwibwira noneho ubundi mite ngusaba unadusobanurira icyo bita autisme ari icyo ari cyo wakoze cyane karibu ikaze urakoze cyane Albert kuri iki kiganiro cyiza yitwa Rosine Duquesne Kamagaju nkaba nkuriye ikigo cya Autisme Rwanda tukaba twakira abana bafite autisme hano mu gihugu cy'u Rwanda urakoze cyane ndagira ngo uhite udusobanurira icyo bita autisme autisme ni autisme mu magambo arambuye ni ijambo rituruka kuki bigerageza bishyire mu kinyarwanda ndimo gutanga yandi urakoze cyane autisme biragoye kuyisobanura mu kinyarwanda ariko turagerageza kuko autisme ryonyine ntabwo turabona ijambo rikwiye mu kinyarwanda nta jambo rivuga autisme mu kinyarwanda uyu twabisobanurira umunyarwanda akavuga ngo autisme ni iki ngiki ariko tugerageje kuvuga autisme tukavuga n'ibiranga autisme turashobora kubabwira mbese ibiranga umwana ufite autisme nk'uko mu gifaransa bavuga ngo ni trouble neuro developmental ariko ibyo bintu bikaba birangwa n'ibintu nka bitatu hakabamo ikintu imivugire ariyo langage cyangwa communication akazazamo na sociabilité yenda twavuga ngo ni imibanire y'umwana hakabamo na développement moteur cyangwa sensoriel ibyo ngibyo nibyo bintu biranga cyane cyane umwana ufite autisme ibyo bintu bitatu icyo navuga rero kuri autisme ku bantu batayizi nuko kenshi abo bana bagira ibyo bibazo uko ari iyo les trois troubles de comportement ukoresha tuna nari mvuze akamamo trouble de communication akaba trouble de de comportement na interaction sociale muri ibyo bitatu rero tujye kubidevelopa biba ari byinshi
biba ari byinshi duhereye ku mwana umwana uko avuka ku mezi nanga uko umwana agenda yidevelopa muri development y'umwana hari ibimenyetso bigenda byerekana ko hariho trouble autistique ariko umuntu utazi autisme ntashaka kuyimenya ni naho rero twebwe nka autism Rwanda objectif ya mbere ni ugusensibiliza kugira ngo umuntu umubyeyi abavandimwe communauté yacu imenye ayo masinye kugira ngo amenye ati uyu mwana arashaka ko afite iyi trouble cyangwa hari ikibazo runaka kugira ngo ejo batazavuga ngo ni iki ngiki bagaca passer à côté de quelque chose kandi hari ikintu bari gukora kugira ngo bafashe uwo mwana nk'iyo tuvuze nka trouble de communication murazi ko abana iyo bakiri bato pour expliquer iyo trouble de communication hari ukuntu umwana atangira kugira ibyo bita grazuyage umwana akagrazuya mu gihe afite nka 11 mois umwana aramasomo umwana bagazuya ni ukuvuga nk'inyoni kwa kundi twana dutangira kwigana udusomo twinshi nk'uko tunyoni tuba tubivuga voilà hari son rwose umwana atangira kugira umwana wese niyo umwana arakureba hari utuntu avuga hari umwana yivugisha akibyuka utwo twose ni signe ziri important umuntu ateza umumama ateza kumenya ku mwana we ikindi hari les gestes hari geste umwana agira akiri muto hari gihe umwana ashora umubyeyi yashaka gukinisha umwana akagira ama geste imbere y'umwana n'umwana akagira tendance umwana akagira tendance yo kwigana umuntu mukuru uri imbere ye nicyo ni ikintu cyerekana urimo kuvuga muri situation normale iyo umwana atarekonda kuri geste ni ikibazo iyo umwana atareponda hari utuntu a 16 mois par exemple umwana hari utuntu akora hari utuntu nk'umwana uyu ugize aka geste kanaka cyangwa hari son runaka umwana agira tendance yo kukureba cyangwa yo kugukurikiza amaso y'ibyo bintu bitaba umuntu ateza kugira attention kenshi nk'ababyeyi tubona baravuga ati yari wenyine yari umwana wa mbere ntibabimenye kandi hari sinye ziri alarmant hari akandi kantu iyo umwana umureba ubundi umwana hari igihe ushobora no kumureba ukagira des gestes z'umunwa z'ururimi umwana ashaka kugusubiza akiri muto rwose ataratanya no kuvuga ibyo ni ibintu byerekana umwana uri ufite communication n'umubyeyi hari ikindi iyo umuntu umubyeyi yonse umwana buriya hari échange entre la maman et l'enfant ku mubyeyi wa mbere umwana ari wa mbere ababyeyi baba batarabimenya ariko buriya hariho échange entre la maman et l'enfant iboneka vuba vuba ukabona umwana hari umwana ugukora mu kanwa hari umwana ugiri utuntu nk'utwo ku buryo uhita ubona n'umumama kumva ko ari en communication n'umwana we iyo ni problème de communication naho muri comportement rero iyo ubona umwana ubona ni nk'aho ari absent mbese ntahari kugira ngo ntiyumve ibihari icyo ni ikibazo gikomeye iyo ubona ntahari hari igihe umwana n'ubundi ku busanzwe umwana arangazwa n'uko abonye turi aho ngaho ni gute bireba mu maso gute ye amaso ubibona gute kuko turagira ngo duhe ababyeyi intwaro bakwifashisha kugira ngo wenda barebe babashe kuba bavumbura ko umwana afite uko kuntu ateye byabafasha kujya kumuzana mu ishuri bifite spécialité yo gukorana n'abo bana ubwo twari tugeze muri troupe de comportement ibyo navugaga hari umwana navugaga ku maso ukuntu ari abusa ku maso ubundi hari nk'umwana ushobora kumwereka nka lumière cyangwa ukamwereka akantu
ukabona akurikije amaso ko rofeti uko bibona ara muri ya communication no kuvuga ngo arareba ibyo umwereka arabibona akagukurikiza amaso ukabona kumwe hari no ubwo twari ubwo ni communication ariko icyo nari ngiye kugeraho cya kabiri ni comportement yego niba ariho tugeze umwana ukabuja ukerekana intoki imbere ye ukamukinisha ukabona ni nkaho bitamwinteresa ni nkaho atabibona kandi ahari sibyo iki ni ikintu cya mbere nk'umubyeyi yitiza kukwarama ukavuta umwana cyangwa umwana ukabona habaye kabuhuyi cyangwa hari akantu ka lumière kaje ukagira ngo ntako yabonye abenshi ababyeyi kenshi baribeshya ngo n'umwana ufite amahoro ntabwo arira aritonda ariko icyo kintu cyo kwitonda cyane bitaza kuvuga ngo eske nta kibazo gihari ikindi nacyo navuga ni uko ugasanga umwana ubundi umwana iyo utangiye kumukinisha uramukinisha nawe akaza gusanga ukabona ko wamusekera nawe akagusekera wamukinisha nawe agashaka ukabona ko ariho ara mbese ashaka ko mukina umwana hariho ikintu umwana buri umweretse nk'ururimi rimwe kabiri gatatu nawe arakwigana ugasaba ururimi nawe ashaka kukwigana izo ni example ntoya ariko zishobora kutwereka ko umwana nta kibazo afite cya autism yari muri kumutuma interaction sociale ugasanga umwana nta nubwo kureba umubyeyi uriho uramwonsa uramuha ibere ugasanga ni nkaho aranywa ni nko guhaga ariko nta kureba nta kureba mu maso ubona nta byishimo agaragaza mu maso ye icyo ni ikintu cya mbere giteza kutwareta nk'ababyeyi umwana ubonye umwana udafite iyo plaisir yo konka yo kweshanja ni ikintu dukwiye kurebaho aho ni kumeza ngahe aho ni guhera kumeza ngahe kugera kuri angahe kuko no guhera ku mezi atatu okay ku mezi atatu kuko umwana iyo ariho aronka wa mezi atatu urabona iyo plaisir yo konka kuko batangiye no kubona ariho atangiye no kuzamura ukuboko akura akora mu kanwa agira ibiki kumumama hariho iyo échange yerekana ko hari ikibazo cya interaction sociale ibyo ndiho ndavuga n'uko cyane hari icyo nari ngiye kuvuga kuko kenshi muri mu cyo bita attachement secure muri normale muri normal ni situation normal umwana muri attachement secure ara yumva mama we muri ya diade ya ntuza muri kwa kurebana mu maso nk'uko wabivugaga hari akaba arimo wanishanja ibintu byinshi birimo n'ama emosiyo birimo n'ama interakisiyo noneho muri mu bandi bagira icyo bita attachement insecure cyangwa se muri za attachement evitant cyangwa se umwana wagiye agira deception mu mibanire n'umubyeyi umubyeyi utaramurebaga nk'iyo umubyeyi ya deprima nubwo gasa nk'aho mpa buri wese ishansi yo kugira ngo yumve aho ibintu biri noneho uwo mubyeyi ya deprima cyangwa se yatamererwa neza mu gihe cyo konsa wa mwana no gukuza wa mwana muri amezi menshi 18 akurikira cyane ivuka ry'umwana hakaba habamo ikintu cyo gusa nk'aho umwana yongera konka wa mubyeyi yongeye kumubona mufitiye akatamizo n'umujinya cyangwa se ari ibintu byamwiremyemo nesonde mekanisme zamwiremyemo ibyabugiye bihumbwa n'umuntu witwa Merriam-Webster arabyerekana aha rero ndagira ngo bitandukanye rwose munsi nk'aho mudutandukanyiriza uwo mwana we ubona ko n'undi yigeze kugira icyo gihe ariko uwo uratubwira uti umwana wo muri ufite spectre autistique we ntabwo ubona we yifitiye gahunda yo konka
ntabwo akureba, ese ko no mu buzima busanzwe bareba umuntu donc muri ya interaction sociale nicyo ngira ngo use nkaho bitandukanye, kuko hari igihe abana bamwe ababyeyi bajya ku kazi yagaruka umwana agasanga yamuzindutswe neza neza no kumwonka ugasanga afite ikiniga aramwonka, rimwe na rimwe hakaba n'abafata decision yo kuva ku ibere definitive. Ndagira ngo rero use nkaho bitubwira nk'umubyeyi uwo muntu wanabyiza akanabikoramo ukabiromo gukoramo mu Faransa ukabona bikora mu Rwanda wasa nkaho ukaganira, kuko nakubwiye ko nza kukubaza ndakubaza nk'umuntu ubaziza abantu bose. Icyo nashaka kuvuga ni uko mu kuvuga autiste tuvuga les personnes autistes et les personnes non autistes. Kuko la perception du monde, uko tubona isi, siko bo bayibona. Uko babona ibintu, bafite ukuntu uko bo babibona. Hariho les facteurs innés, twebwe abantu les non autistes baba bafite. Hari ikintu twebwe se inné, donc c'est normal uko umuntu non autiste ari kumenya, si byo? Icyo gihe ushaka ni uko Bernard, excuse-moi. Rero muri icyo gihe iyo habaye excuse-moi. Umwana w'umwotiste aba afite hari ukuntu we apercevra le monde. L'enfant né autiste, il ne le devient pas. Ntabwo aba umwotiste après, avuka ari umwotiste. ako kantu baragukurikiye rwose, ako kantu ko nagira ngo rwose musa nkaho mukatuganishirizaho mukomeze rero. On ne devient pas autiste, on est autiste. Kandi ikindi nacyo ni ukuvuga ngo niba twebwe turi des non autistes, turi neurotypique, ni ukuvuga ngo ntabwo twumva ko, yenda twe twumva ko turi normal, ariko bo nabo barashaka kubona ko ari twebwe dufite ikibazo, kuko bo ubuzima bwabo nabo bameze neza dans leur monde autistique. Hari umuprofeseri witwa Constantin yavuze ngo kugira ngo ufashe umwana w'umutiste niko kubanza kubona le permis de se conduire dans le monde des autistes. Ni ukuvuga ngo mbere yo gufata umwana w'umutiste utegerezwa kumenya uwo mwana icyo akunda n'icyo yanga kugira ngo ushobore kumufasha. Niba ari ukumufasha, kuko twebwe turabivuga nk'abantu non autistes, kuko nawe ubona nk'aho turi abantu bizarre. Ariko icyo nshaka kuvuga ahangaha ni ukuvuga ngo les autistes bafite uko bumva monde yabo yabaho, umwe wese ikimushimisha n'icyo atamushimisha. Icyo gihe Aho ugeze uzamuka, ugenda uzamuka wenda tugenda mu myaka y'umuntu ibyo agenda akora nk'ubutsa comportement sociabilité wari wahereye mu mezi 18 nagira ngo ugende ugana muri 2 3 5 muri scolaire noneho utubwire la différence uze kutubwira niba nyine unamubonye ari umuntu utareba abantu ugomba gufata inkuru ukagera gute cyangwa se ukamwihorera akabikwa. Ndo ndagira ngo isi y'ubu ibonye umuntu imumerera nabi ngo ni ababyeyi be bamureze nabi ngo ni impfuni ngo ni iki, kandi batazi ko umuntu hari ukuntu umuntu aba yaravutse on est autiste, on ne le devient pas. Donc, On ne d'ailleurs, devient pas. bien des choses, tout bien, pour l'étape, pourquoi pas, tout le monde, pourquoi pas, les gens, pour la vie, quand ils vont dire, etc. Pourquoi, rien à voir, pour dire, bafite autisme ya bahanga cyane ya India Spain super du umubaza nk'itariki yo muri kabiri itariki Yezu yavukiyeho n'umunsi akaba kubwira iki kumwita mine da kamashini kavukiye komeza ndagira ngo ikiganiro ukomeze utubwire iyi fenomene. Icyo nifuza gutanga muri iki kiganiro ni uko muri ibyo bintu byose navuze, kuva umwana avutse, hari amasinye yerekana ko umwana ashobora kuba afite le trouble autistique. Bigeze nko ku myaka ibiri, hari umwana ushobora kugeza ku myaka ibiri nta kintu na kimwe yenda araboneka aragaragaza.
ariko hari ibyo bita regressif. Umwana a 2 ans, à chaque fois yaravugaga, yarakinaga, ariko ukabona mu myaka nk'ibiri abaye nk'aho bamukubise cyangwa agize ikintu cya depression, akajya hasi agasubira inyuma, akajya ntiyongeye kuvuga. Aho ngaho ni ukuvuga ngo a partir de 2 ans, niho rero kenshi autisme igaragarira ku mwana, entre 2 ans et 3 ans. Ariko iyo myaka rero, icyo nashaka kuvuga ni ukuvuga ngo iyo mwana habonetse icyo kibazo, kuko ashobora kuba hari risque de trouble autistique, niho umubyeyi ababyeyi sensibilize, iyo babonye icyo kibazo bakihutira gushaka umuntu ubafasha, icyo bita prise en charge précoce y'umwana umutize. Niho rero ingufu zibonekera, kuko umwana iyo akiri muto niho biba bikiri bifite plus de chance yo kwita kuri uwo mwana, kugira ngo ashobore kwiyintegra muri communauté y'abantu bari non autistes. Il faut kudiferensia izo monde kwa rebiri, ni ukuvuga ngo ni ukuzana wa mwana kumwintegra muri sosiyete yacu, kugira ngo ashobore kuba muri sosiyete yacu. Iyo umwana ageze muri école primaire za maternelle n'ibindi, iyo umwana bataramenya icyo kibazo afite, niho umwana agira plus de difficulté, kuko ari abana bagenzi babo cyangwa abarimu bari bakwiye kumufasha batumva icyo kibazo, niho bibera bibi, kuko wa mwana nta n'umwe umufasha, kuko nta n'umwe umwumva. Iyo nta muntu ukumva, tureke n'uwo mwana ukiri muto, ntabwo natwe bakuru umuntu atakumvise ngo yumve ikibazo cyawe, ni depression, ni ibibazo bikurikira. Wa mwana rero Biragoranye biragoye. cyane. Uyu muntu muganira ukabona nta wowe nta ukumva, ukabona iteka ryose nta ugukurikiye nta n'ukumva, cyangwa abantu barikomereje rimwe na rimwe ubona ari nka boycottage, cyangwa se ari nka snob, n'umuntu mukuru yese ntimushimiye. Noneho kutabasha gutanga igitekerezo cyawe nabyo biremerwa, nawe ugasanga rimwe na rimwe wa mugani biteye ikibazo. Nta n'uwumva na comportement cyangwa se icyo ushaka n'icyo ukunda. Buri muntu uwo ari we wese aba afite icyo yifuza n'icyo akunda n'uko ateye. Ijambo ryawe. Ikindi, iyo umubyeyi wawe ugukunda, Ihangane gato hano kuri iki kibazo. Ndagira ngo tugendere rimwe n'ibibazo, kuko hari ikibazo cy'umuntu witwa Marie Sylvie arabajije ngo ese ngo umwana ukubagana cyane utaguma hamwe ashobora kuba ari autiste? Kuko ahandagira mubwire ko hari indwara yitwa mvuga, hari pathologie yitwa reka tuyishyire mu Kinyarwanda, yitwa ngo trouble ya attention, yo kutagira attention na hyperactivité. Ni ukuvuga ngo uwo mwana ni umuntu utabasha kwicara hamwe, ndetse utabasha no kwikonsantra, ahora ari ahantu hamwe, aritubira agira utuntu twinshi. Wagerageza kumutubwira kubitandukanya n'uwo mwana, abana bafite ADHD. Muri autisme, abana benshi bafite autisme harimo bamwe bagira hyperactivity, abana bataguma hamwe. Ni naho tubonera kenshi ko abana bajya muri nko muri maternelle, abana abarimu ntibabakire cyangwa bakananirwa, kuko umwana ataguma hamwe, aguma asohoka agenda hari adashobora kwicara n'umunota n'umwe ku ntebe y'ishuri, cyangwa ari mu rugo aba yiruka yamennye ibintu, yirutse hariya ataguma hamwe, ugasanga uwo mwana koko birabangamye. Muri autisme dufite icyo, harimo iyo characteristic y'umwana hyperactif, ariko si ukuvuga ngo abana hyperactif bose ni aba autiste. Icyo kintu hari abantu benshi tujya tubona bazana abana ariko bari aba hyperactif ariko batari autiste. Hari bari hyperactif ariko bose si kuvuga ngo baba autiste. Ntabwo twavuga uwo mubyeyi yabajije, ntabwo twamubwiye ngo uwo mwana ni umautiste, kuko kuvuga ngo umuntu ni autiste bisaba diagnostike nini mbere yo gushyiraho iryo zina ngo umwana ni umautiste, bisaba ibintu birebire.
wakomeza kutubwira za uko agenda akura ibintu bigenda byiyongera muri kwa kundi bitandukana n'ukuntu umwana wundi aba ameze muri ntuza muri mu buzima busanzwe umwana twita entre parenthese normal kuko kriteri za normalite biterwa n'umubare w'abantu abantu biterwa kriteri za normalite biterwa n'umubare w'abantu kuko benshi iyo babaye abateye gutya niho bihinduka normal noneho wowe uri superi wowe cyangwa ushoboye ibintu byinshi ubu nta normal witandukanye nabo benshi afite kriteri za normalite anormalite na normalite afite nk'uko wabivugaga mbere muri patolojate zose ndetse no kuba difera bigenda bituruka kuri ku mubare w'abantu benshi cyangwa se umubare w'abantu ikintu nabanza kuvuga muri ibyo byose ni uko aba autiste nta autisme ibaho hariho autisme nyinshi kuko uko bangana bose baratandukanye icyo ni ukukimenya umubyeyi niba dufite abana niba hari abana 40 ababyeyi bafite abana baba autiste 40 abo bana 40 bose baratandukanye ni autisme 40 kuko nta n'umwe usa n'uwundi icyo ni icya mbere hakabaho nge navuga nk'ubu ngubu nka syndrome nk'eshatu syndrome nk'ebyiri zonyine hariho syndrome ya Asperger y'abantu bari doué badafite problème de communication yenda afite problème ya socialisation ariko badafite problème ya communication bashaka gukora bashobora kugira ibiki ariko bafite ibindi bibazo des troubles autistiques ziba zerekana ko ari autiste zituma ko batabaho nk'abanyaho typique kuko bafite iyo syndrome d'Asperger hari indi syndrome de Rett ubwo ni iki abo bantu bose bahuriye muri spectre ya autistique bose bahuzwa n'iki ikintu sinye zibagaragaza kuko njyewe personnellement kuko muri psychanalyse kera byajyaga bivugwa nabi ko ngo yabaga ari pathologie ariko ubu byamaze kugaragara ko se ni uburyo umuntu bwo kubaho ni nk'uko tutakivuga ngo umuntu niyandika pe ngo niyandika pe tuvuga ngo ni umuntu ushoboye ukundi ushoboye kuko objectif ageraho muba mwishimye mwe nayo mwiyemeje mwese muzigeraho kandi ku buryo buri wese agera ku cyo yiyemeje ndagira ngo rero ahangaha utubwire uti aba bantu abana b'imyaka ibiri dusanzwe tuzi ko umwana w'imyaka ibiri arangwa n'igice arangwa na opposition arangwa na gukunda utuntu arangwa no kwifatira utuntu tukadushyira ku ruhande rwe noneho tubwira umwana noneho uba muri ya spectre Asperger bafite impuza menshi noneho tubwira uti bahuzwa n'ibi kuri iyi myaka kuko hari imyaka ubundi tuba tuzi ko irindwi kuri irindwi umwana uwo ari we wese aba yaratangiye kwikundira mama we ari umuhungu undi agatangira kwikundira papa we ari umukobwa noneho bo mu burere bakagenda bababwira bati ntabwo uyu ari umugore wawe uyu ni semonamu ni na mama wawe ndavuga mu bana twe entre parenthese twita deno sibyo noneho no mu bandi nabo bafite iyo bigeze aho ngaho muri periode ya Edipe aho umwana agira nk'ibyo bintu ugasanga umwana yatangiye kwikondisha kuri papa w'akana k'agakobwa undi yatangiye guhinduka umuntu ushobora kugira noneho byagera ku myaka 7 akagabanya ubukana kubera ko haba hatangiyeho bwa bukana na none bw'amasomo umwana w'umutiste kuri iyo faze y'urukundo rw'umubyeyi badahuje igitsina we yitwara ate bigenda gute ahuza iki n'abandi bose baba ba Asperger ni iki batubwiye ikintu cyane cyane cyerekeranye no gutandukana muri aspect sociologique muri social utubwira ukuntu usanga iteka ryose basa nk'aho bahunga cyangwa batanareba bakareba ahantu hamwe wasa nk'aho utubwira muri iyo myaka kugira ngo twinjire muri 2018 noneho tuzajye no muri adolescence tugenda tuzamuka umva barenda kutonga kuko abantu bakeneye kubyumva ni byiza rwose nk'uko natangiye mbivuga hariho les trois signes kabisa zigaragaza abana b'autiste hariho communication
habaho comportement hakabaho na interaction sociale ibyo bintu bitatu nkatwe abaneho typique wo gukuraho communication wakumva ari ikintu kinini cya waba affecté mu bintu binini kuko wakuza kuvuga nkuko byifuza kuko nabo nizo mbogamizi bafite hari benshi badashaka kwiexprima interaction sociale Yewe wabaye mu Butaliyani cyangwa Abataliyani Abataliyani ibintu byose bakoresha amajesite ntabwo bashobora kunanirwa kuvuga ibyo neza kukivuga kuko communication hari communication verbale hari n'amajesite ukoresheje geste c'est une façon de communiquer hari ukuntu umwana ashaka kuza umotiste ashaka kubwira umuntu ko amukunda yaza kumubwira aho kumubwira ko amukunda agatangira kumubwira ibyo we akunda ni example akamubwira ibyo yize akamubwira ibiki wa wundi iri yafase kuko atamenyereye umuntu ushaka kumubwira ko amukunda abanza kwivuga akamubwira ati njye nkunda ibishyimbo nkunda na natio nkunda ibiki hari ibintu donc niyo monde one turi muri monde ziri different nicyo gituma kugira ngo ubafashe utaza kubumva no kugira ngo ubakunde utaza kubumva iyo interaction sociale nashaka kuvuga niba umwana w'umutiste abonye umubyeyi abonye umuntu akunda amenye ko amusanga amuhobera ibyo bintu dutegereza kubigisha kuko bo ntabwo ari ine kuri bo ni ibintu bategereza kwiga ni condition niba apara condition iyo diplomasi nuko yibigisha abana nonotiste babona mama bakiruka bakajya kumuhobera babona papa bakiruka bakajya kumuhobera ariko hari izindi faculté umwana w'umotiste afite babana nonotiste badafite nicyo gituma bari abana badufite par exemple umwana arashaka kumva hari umwana ashaka kumenya ko ivaneje dans deux semaines akabyumva akabimanifeste ivaneje dans deux semaines no kuvuga ko l'essence zabo ziri extrêmement bafite intuition yo ku rwego rwo hejuru si bose ntabwo ari bose nicyo gituma navuga iya autant d'autisme qu'il y a d'autistes kuko nituvuga ngo hari abari bafite sens ziri développé ni cas par cas kuko si bose bafite izo sens ziri développé niba ushobora kumva odeur ya sa maman yuko aje kuko azi parfum ye cyangwa odeur ye akabimenya agatangira kuba excité atarinjira no mu gipangu iyo ni sens ariko tanke bataramenya ko ari cyo kituma umwana aba excité uwo mwana ntibazamufasha ntibazamenya n'icyo avuga icyo nk'icyo biba byiza ko batozwa ibyo bintu byo bya interaction sociale ku myaka ingahe kuko urumva batubwiye kuri comportement sinajya muri comportement interaction sociale ni ukuvuga ngo umwana barabimutoza hakiri kare iyo umwana bamaze kumenya ko ari umuntu w'umutiste afite des troubles autistiques ni ukuvuga ngo umwigisha kuguhobera umwigisha ikintu cyose icyo abanditse ine we mu kubimwigisha ni nk'uko ushobora kwica umwana gufungura kurya kwigaburira kuko we kurya se ni ikintu cyinjiye se encore étranger yinjiye muri we icyo umwana afite icyo kibazo ni ukumenya ko uwo mwana ntiyanze kurya kuko abyanze ahubwo nuko abona ari ikintu kimwinjiyemo kandi icyo kintu ari encore étranger agiye kujera agiye atibaza aho kigiye kujya mu mubiri we mbese ni ukumenya mbere yo gufasha umwana wese ni ukumenya ikibazo afite hari umwana utarya ni ukuvuga ngo si ukubera ko yanze kurya nuko afite ikibazo kibimwinjira muri we ese bimyinjiramo uwo mwana ufite nicyo kimwinji probleme yo kwinjira la plupart des fois ayira n'ikibazo kibisohoka c'est à dire ibintu bisohoka ça vient d'où bivuye he birajya he c'est quoi donc ibintu byose bagira bafite ikintu kimeze nko gutekereza cyane nko
ugushaka gukontorora tu mu bibaberaho mu byo babana nabyo niyo mpamvu batera imba bigoranye ni nka computer en fait ni nka computer ishakujera ubuzima bwabo muri computer rimwe na rimwe ntabwo Mac ntuyinjizamo CD yabaye formaté ni na Windows na nuzo za Windows urumva rimwe na rimwe hari igihe nkuko bivuze ndumva ari bisa nk'aho abakoresha computer barumva ibyo ari byo Windows Macintosh cyangwa se za Android ariko urabitransforma ku buryo umuntu bimumenyereza uwo mwana akamenyereza kubana na baba mutare inconditionnement ndumva abadukurikiye nabonye ubona nka twagira mu William nawe arabizi ashobora kuza kugira intervention sinzi niba bishoboka ariko yatubwiye merci uzi wakomeza ukatubwira nigeze ko kubaza ku cyerekeranye na sexualité y'abana kuko la vie sexuelle nk'uko Claude yabivugaga avugaga ati umwana yo agira adeveropa akantu k'urukundo kumva igihe badahuza ntuza ubaye nk'ubanza bakibagiwe bo bigenda gute uwo bana nabo kenshi ubona bagira iyo fansha yo gukunda abahungu bakikundira abagena kurusha uko bakunda base cyangwa se base bagakunda Alors icyo navuga nk'icyo kintu uvuze ngo la vie sexuelle y'abana b'autiste nkuko nabivuze bose baratandukana baratandukanye babiviva d'une façon différente ariko icyo navuga nuko bose ukuntu la plupart nuko bo ya diplomatie y'aba non autiste bo benshi usanga ntayo bafite niba gukunze arabikubwira niba kwanze arabikubwira Hari wigeze kumbwira ati rwose ntabwo nkunda abagore birabura nta nubwo nkunda abagore bera cyane nkunda b'inzobe ni ukuvuga we aba afite verite ye afite aho ngaho kariya kantu uvuze ni très important kuko abo bana ni honnete niyo karita ya mbere bazwiho ku isi rwose niyo wundi usakubwira uri munini cyangwa uri muto kuri njye ntabwo sinkunda abagore bakuru babyibushye sinkunda abagore bananutse cyane nkunda bameze gutya afite no kukubwira turi mubi kuko kuri we uri mubi afite no kukubwira uri mwiza kuko kuri we uri mwiza kuri we sibyo afite no kukubwira ati wowe uranywa koka n'ukuntu ungana uri ubyibushye gutya kandi uzi ko ari nziza ku bantu babyibushye nuko bafite ikintu bavuga kiri honnete kiri ntabwo babeshya abavuga ntabwo babeshya ariko iyo diplomasi batazi niyo ituma babahojete na sosiyete kuko njye bambwiye ngo ndi mubi kandi njye numvaga ndi mwiza nawe ugira akantu ko gushaka uwo muntu ubimbwiye n'indi iyo ni sosiyete non autiste ariko aba autiste bo umubwiye utumeze gutya arabyubaha akabyumva none ubwo rero noneho ndabyumvise ko we nyine yabwiye nyina ati ngiye ndamukwikundira mama cyangwa se papa wowe ndagukunda ubu naho umubyeyi wo kugerageza kumwereka ko nkuko n'abandi bana urumva afite n'ahantu bitandukanye n'abandi bana n'undi burya mutoya wese mubwiye uti niba ukunda mama wawe ariko kuko twavuze la sexualité infantile ntabwo twavugaga gukora mubi cyangwa ikiraie nta hantu ihuriye no gukora mubi bya acte sexuelle ni ukuvuga ngo ni kwa kuba umuntu ugira objet d'amour wo orientaho ingufu z'urukundo noneho rero rimwe na rimwe hakabaho guhora batangira bavuga bati ngewe uyu ni uwanjye uyu ni mama wawe urukundo rw'umubyeyi n'undi rero numvise ko byo rwose we ni kategorike abikubwira noneho rero wa mwana umaze kumva yinjiye muri secondaire iwabo baribeshye ntibigeze wenda babikontorora cyane ageze muri secondaire ahuye n'abandi bana kuko akunda abana muri secondaire ahantu hari nako muri primaire pardon haba harimo utwana dukubagana dukina dutokozanya turwana tugira gute dushobora no kuba tunareze nabi noneho
iyo bahuye n'abo bana bigenda gute, umwana cyari sukransi agira ni gute bigenda gute, batubwira ugahoro gahoro ukuntu umwana muri secondaire noneho ntiyaje mu ishuri ryacu spesiyalize ntibazi ribitaho ribamenyesha mukoresha aya maporogaramu kugira ngo winjire akoresha izihe mpande z'ibice by'umutwe w'umuntu kugira ngo wa mwana bimwinjiremo, kuko twumvise ko habamo amakondisiyo kumenyereza umuntu kugira ngo abashe kubaho nk'uko abo twita renormo babayeho, ndetse duza no kuza kutubwira muri ino si y'abagenda bose ntabwo abenshi ntaba autiste benshi batabizi ko ari autiste, ni ukuri buze kubitubwira nyuma ariko banduhere ku bya mbere by'umwishuri. Mpereye kuri ibyo ngibyo, hari example nashaka gutanga mbere yo kuvuga. Hari umwe wigeze twiza gutegurira anniversaire, turamutegurira anniversaire ariko le lendemain ntiyaza, no agarutse turamuze se kutaje kuri anniversaire twakuguriye gato, aratubwira ati ariko se ntimwari muzi ko mama ari uwa mbere ntegeza kujya gufeta nawe, kuki mutabitekereje? Kuki mwabiteguye? Ni mama wa mbere. Kuri we yumvaga ko dutegerezwa no mu mitwe yacu kubyumva ko anniversaire atera kuyipasa na mama we. Et c'est tout à fait logique. Ikindi navuga ni uko ku byo numbajije hariho nk'abana b'adolescents bari kumwe n'abandi ba jeune. Kenshi haba Muri ikibazo. scolaire nabazaga muri enseignement primaire, les difficultés bahura nazo muri enseignement primaire ordinaire cyangwa normale, noneho na enseignement primaire iriya spécialisée yanyu bahura n'ibihe bibazo muri abo bana bandi, ndetse iwanyu bagira iyihe avantage muri spécialisée biga gute banabigenza gute mwatuganira. Nk'uko navuze kare ngitangira, kugira ngo umwana ari muri primaire cyangwa secondaire, umwana w'umutiste kugira ngo umufashe, ifo kumumenya, ifo kumwiga, umenye icyo akunda, icyo yanga. Icyo kintu kitabaye ntushobora kumufasha. Ari muri primaire, ari muri secondaire, iyo utarumva umwana w'umutiste ngo uvuge ngo uyu mwana w'umutiste, exemple nabaha ni nko muri récréation yo muri primaire cyangwa secondaire, la plupart y'abana b'autiste musanga bipfutse amatwi kuko aka bruit irashobora kubabangamira, ntibakunda ibintu bibasakuriza benshi. Umwana w'umautiste yari muri récréation, nk'umwana udakunda bruit yari muri récréation, ni nkaho wafata inyundo ugakubita ku mutwe buri kanya. Ni traumatisme iteye ubwoba. Ubwo ni muri recreation. No mu ishuri hari akantu gashobora gukubitaho uko ujya nkumva ukakumva nk'inshuro 10 cyangwa 100 zikubye, kuko ari Avuga très mu sensible magambo kuri make tinjiye muri neurologie cyane cyangwa se na anatomie cyane, icyo kirongera gusubira mu cyo wigeze kutubwira icyo kintu cyo kumva cyane ibintu mwumvise bituruka ku mu bushakashatsi no mu nyandiko zagiye ziroho. ni sensibilité y'abana ba autiste. Nk'uko nabivuga ko umwana ashobora kugira des sens ziri très très développés. Na maradare Ariko nk'uko nabivuze que je souligne beaucoup, nuko bose batandukanye, si bose bazifite. Hari abafite hyper na nukuvuga, niba hari umwana muri primaire ufite kugira icyo kibazo, hari n'undi utashaka kukibaza. Umwana ushobora kubona ni nk'aho atumva ikintu na kimwe, iyo bruit ntayumva, usakuza ntamwumva, kandi yabyumvise. Normalement que notre organisme, kuko organisme yacu ni kimwe n'iyabo, mwebwe muri ecole spécialisée mubigenza mute, mubuza abana gukina ngo basakuze cyangwa se mugira cyangwa se mukora ku buryo habaho icyo bita synchronisation.
mu kumenyera kwa sima, kumenyereza organisme ya dule, kuko hari abanditsi babyanditse, ariko umwe mu two mubikora kandi na mu gihe ishuri ryanyu ribikora, ça fonctionne, abana bariyepanuye, mubigenza mu kuko nabonye bishoboka, bamwana ntapfuka amatwi, Voilà. Nk'ubu ngubu hari abana dufite ubu uzi ko akantu naho ikaramu yagwa hasi imubangamira. Abo bana dufite amakasike dushyiraho kugira ngo robruit ziza zo hanze kuko hari bruit udashobora guhagarika ni ziri ku isi. Ntiwabuza imodoka ihise ku muhanda gukraksona wowe ntiwayumvise ariko we yayumvise. Hari abana dushobora guha amakasike kugira ngo tugabanye iyo bruit yinjira mu matwi ye. Hari n'abandi batabikeneye. Hari umwana udakeneye kumukoraho kuko le contact atayikunda. Kumukoraho bimubera nk'aho ari agression. Icyo ni cyo cyangiri navugaga nti kumenya umwana ugiye gufasha ni ibintu biri ibya mbere primordial. Kugira ngo umenye yuko uwo mwana ikintu yanga ni iki cyakunda ni iki. Kuko umufashisha icyo akunda icyo yanga ukakimufashisha ukakimurinda ayo makasike aramufasha hari ikindi umwana wigeze kuvuga ngo ibintu hyperactive hari utu veste tubambika nk'umwana uri hyperactive utu veste turemereye kuko turemereye wa mwana ntabwo aba agifite ya force yo Yo gukomeza kugenda utwo natwo kumwe. n'utuntu dufasha umwana kugira ngo agume aho ngaho kuko naho ashaka kugenda hari ikintu kiba kimukurura hasi Iyo ni nka gakuyemo force de pesanteur kugenda akamo aho kagatahana ngaho kitaragumva none ariko tuba turi muri apprentissage ntabwo ari kugira ngo ah azakagumane ni apprentissage kugira ngo umwana ni abone apprentissage kugira ngo umwana nawe agume arumarika yicare yumve mwarimu niba yaba iminota itanu yicaye ni insinzi kuko iyo minota itanu yicaye adahagurutse ni ikintu gikomeye donc hariho ikintu cyitwa methodologie umwana methodologie éducative umuntu akoresha kuri buri mwana kuko bose batandukanye icyo bivuga kintu ko ni cyo abenshi mu bana mwigisha bagira umwarimu wabo umwe ni neyasanyuma pe umwarimu n'umu assistant nibura bafite abana babiri aba babiri ni ukuvuga ngo no kugira ngo umwana ashobore kugira icyo yigezaho amufate nibura amasaha abiri ku munsi amwigishe noneho uwo mwana abone kugenda muri relaxation ariko hari ikintu yize minimum amasaha abiri kuko umwana umwigisha iminota itanu Mu rwego umwigisha iminota rw'imyifatire, itanu mu oya rwego vas-y rw'imyifatire en général, muri rusange, mu rwego rw'imyifatire, uravuze uti wenda nk'iminota itanu ibihagije kugira ngo afate byinshi. Mu rwego rw'imyifatire hari abavuga ngo afite memoire photographique, bafite yareba ikintu rimwe na rimwe yagifashe gacye areba ikintu, kuko kenshi baba banabyirengagije baba barebye hirya, ariko byinshi abareba bahita bikontorora n'izo sansi nyine zabo, kuko bumva sansi si amatwi gusa, ni amaso, ni impumuro, n'umubiri burya wumva ikintu. Hari nk'umuntu wumva ubukonje cyane, nkanjye nk'ubungubu hari igihe numva agakonje karenze gahagije, hakaba n'abakunda hari abumva ubushyuhe burenze buhagije n'ubu tabayeho bakabumva, ariko urumva nawe umuntu ujya kumukoraho hari abana rwose bo sinzi neza ko atabikunda, umukora bakumva telefone matelu bitewe wenda na biochimie imwinjiyemo cyangwa imukoze. Noneho rero wa mwana mu byamwinjiye mu bumenyi muri ya metodo mukoresha en general, ubona bafata gute pa raporo y'abana twita nyine bya bindi nkunda kuvuga ngo entre parenthese ngo rino rumwe Ariko
Icyo kibazo ni cyiza kuko hari abantu bafite image yuko abana b'autiste n'abasurdoué bose. Icyo nshaka kuvuga ngo bose ntabwo baba ari abasurdoué. Hari abasurdoué, hari abo ngabo ba Asperger, ariko hakaba n'abandi bafite capacité nk'izacu, hakiyongeraho les troubles autistiques. Hakaza n'abandi baba autiste avec les troubles associés. Icyo kintu. Les troubles associés, ni ukuvuga ngo ufite autisme, ako hakazaho n'izindi troubles associés kuri autisme. Hariho epilepsie, hariho kutarya, hariho insomnie, Comorbidité. hariho biriya bintu byose bishobora kwiyongeraho kuri autisme. Ce sont les troubles associés. Iyo tugiye kuvuga autisme, ntabwo dushobora kugeneraliza kuko urashobora gushuka muri urashobora gushuka umwana w'umutisi kuko ntashobora kwitwa kuko nkuko navuze ngo bose baratandukanye baratandukanye complètement. Hari nka syndrome de Rett, syndrome de Rett il est très grave. Hari abana bashobora bagenda baperda mbese baperda musculation zabo akenza umwana akajya muri fauteuil roulant kandi imbere yaragendaga kubera za troubles associés zo kuri autisme. Syndrome de Rett ihangana gato wenda mbaze kuko uravuga ikintu kubera ko wowe ubizi biragera gutyo bikaza ugahita ubivuga twe tugasigara twabaye tugasigara duhagaze n'amaguru menshi cyane kubera kutumva ibyo ariko noneho syndrome de Rett usa nk'uyitubwira kuko afite njyewe ndayizi ariko njyewe ndagira ngo mvugire abadukurikiye kuko hano hari Rwamuhizi Fidele uvuze ati urakoze cyane kuba urimo kudufasha ukamera ukaduhagararira ukamenya ikitubabaje noneho rero mbwira syndrome de Rett ise nkwitubwiraho ese nayo iba muri spectre iba muri ya ntuza yose autisme bimeze bite Bon, syndrome de Rett, la plupart des fois, il fait abakobwa, c'est bien. Majorité, il fait abakobwa. Et yo, umwana, mu ibyo diagnostic ya autisme, nyuma umwana akagenda, ikibi cya syndrome de Rett, muri make navuga, ni uko igenda, umwana, aho kugira ngo yevuriwe, igenda, idegradas, santé ye, mbese akagenda aperda muscle force za muscle ze ku buryo umwana ageraho akajya muri fauteuil roulant nk'uko nabivugaga ugasanga umwana ntashobora kugenda umwana ntashobora ku même les muscles organisation intérieure ugasanga no kurya bibaye ikibazo kenshi bigera à 15 17 ans umwana ugasanga ari incapable yo kugira ikintu akora ari indépendant, hein? Elle est dépendante avant d'y voir. Et le syndrome de Rett, il y a des troubles associés, kuko ari kana bonye hano mu Rwanda. Ariko usanga benshi batibayimenye, ahubwo bakayifatamo utundi tubazo, kuko batazi autisme cyangwa batazi iki, no kuyibasobanurira ukumva birabagoye, kuko ari ikintu batigeze bamenya ko ati ni uburozi ni biki byandi byose tuzi ntashaka gusubiramo ariko igituma nari mvuze iyo syndrome de Rett ni ya troubles associés hari iyo syndrome de Rett hakazamo na epilepsie ziza kenshi ku bana b'abautiste hakaza Epilepsie, ngira ngo nsobanura abatumva igifaransa ko epilepsie ni igicuri abana b'abotiste bagira nabo indwara zikunda kuba zihekeranye nk'iyo syndrome de Rett ica intege imikaya n'inyama zigize umubiri nazo zikunda gufasha umuntu mu migendere mu guhagarara n'ibiki noneho hakaza rero n'icyo gicuri gikunda kuzamo giturutse hari ibicuri bituruka mu mutwe bituruka muri mu mapirisi muri mu mubiri mu twakwita imiriro iba mu mutwe noneho bikaba byatera ntunga mubi bikaba byatuma umuntu agera mu giti hakaba ariko n'igiti gituruka d'ordre organique gisanzwe peri epilepsie isanzwe yari izituruka muri psikolojiya n'izindi zituruka noneho mu buzima busanzwe bw'organique noneho rero n'ibyorozi navugaga nagira ngo se nkubishyira mu Kinyarwanda noneho se nasobanura abatagira noneho ukomeze
Izo ni ziri muri byandi bya trouble associé byandi byiyongera kuri autisme. Hariho nk'abana bihengeranye basha bikunda kuza hariho bihengeranye na autisme. na autisme. Hariho umwana ushobora kumara iminsi ibiri itatu ataryama. Ataryama rwose ugasanga umwana ntaryama kandi ku manywa agakomera. Umwana ikindi hari umwana udashaka gufungura. Umwana akarya chips cyangwa akanywa yawurute ibiro ibiyiko bibiri bitatu bya yawurute akaba ukibaza ukuntu abayeho. Umwana akamara icyumweru atarajya kuri toilette. Ibyo ni byo ndavuga ariko ni byinshi ni byinshi. Muri izo troubles sociaux rero nibyo nashaka kuvuga nk'abantu badukurikiye hari niba bafite umwana bashaka kuvuga ngo uyu umwana wanjye afite ibi n'ibi izo nizo autisme na trouble associé iyo trouble associé umuntu ateza kujera hejuru ya autisme kenshi ugasanga bigoye cyane bikabanga ni nacyo kintu cyane kibangamira ababyeyi kuko usanga ari cyo kintu hari autisme akazana n'iyo trouble associé ugasanga ni ibintu bikomeye nk'umwana akajya ku ishuri ntashoboye kwicara mu ishuri agasohoka akajya hano akajya muri class ya kabiri ya gatatu umwana ni gute umwana mu ishuri bamufata ntibishoboka ibyo bintu rero nibyo muri nashaka kuvuga ku byo Albert yari yambajije muri primaire secondaire ni gute bafata umwana ni gute bafasha umwana tanke uwo mwana bataramenya ikibazo afite ntabwo bashaka kumufasha ibyo dukora natwe mbere yo kugira icyo dukora cyose umwana tubanza kumwiga tukamwiga tukabanza kumenya ese umwana bitwamo ni icyo akunda iyo tumenye icyo akunda tumenya icyo tumufasha kuko aho ngaho tuba twamumenye icyo yanga naho tuba twamumenye birangije kuko icyo yanga ntidushobora kugikora icyo akunda nicyo tumufashisha kugira ngo dushobore kumuintegra muri sosiyete yacu y'aba non autiste kuko fasha wa mwana w'umutiste ntabwo ari ukumuhindura kuko iyo umuhinduye uba ushaka guhindura natureye kandi guhindura natureye y'umuntu ni nabyo bikomeye n'ibindi bintu bikomeye ahubwo ushaka kwitegra kugira ngo umufashe kugira ngo abe muri sosiyete yacu Ariko Ruzi hari akantu noneho rero turabona ko umwana w'umutiste afite ukuntu uko ateye kandi baratandukanye umuntu buri wese nk'abandi bantu twese n'ubundi buri wese turavuga ngo umuntu chaque personne est unique bitewe na son histoire bitewe na genetique n'ukuntu genetique ariko wowe uri umubyeyi ubyaye umwana nkawe ubikoramo wabibayemo uwo mubyeyi ubonye umwana utavuga mu myaka itatu agatangira gufata gahunda yo kujya akorwa ashoboye agahisha wa mwana akagera gute wamugira iyihe inama wamufasha iki kuko afite nubwo wenda uwo mwana we urimo gusaguringa agira ngo yiyadapute muri ako mwaka n'ibyo bintu byinshi birimo sanse n'ibyo ahumurirwa n'ibyo abona byinshi wowe biza bifite amplification bifite amplificateur we akabona na nyina uhangayitse cyangwa na se uhangayitse nabyo bigira amplification muri wa mwana kugira ngo wa mubyeyi afashe wa mwana wamufasha iki kuko kumurera urumva nabyo ni bisaba ni specialité kandi abenshi ntibaba babizi wowe wabwira icyo abo bana muri iyo myaka mbere yo kujya mu ishuri wabwira icyo abo babyeyi akenshi baba bakiri abajene wabamara wababwira iki ijambo risa nk'aho ribafasha kugira ngo babashe kubana n'umwana batamubuza uburenganzira bwe sinzi niba unyumva urimo kumva kunganisha kuko hari benshi bihura nabo ugasanga umubyeyi yabaye complètement épuisé noneho asigaye aba no muri mécanisme yo kumva ko ikibaye kibi cyose cyakozwe na wa mwana we ko no kumubuza kujya n'ahantu heza ngo atazamukoza isoni cyangwa se atazabangamira abandi ibyo bintu ugasanga wa mwana yabujijwe uburenganzira bwo kugira ahantu kubera ko ngo akeka ko ari umuntu ugize nabi kandi byoroshye ko wabwira rubanda
k'uwo mwana atameze nk'abandi nabo bakabyakira. Ni nayo gahunda y'iki kiganiro kuri nabo bagatangira kumukorera kwita kugendera. Nuko bagira ngo use nk'ubitubwira wowe bimazemo igihe uri buze no kutubwira n'abana barangije iwabo cyangwa wakoranye nabo bakarangiza bakimariye bakaza kuba n'abakora amaserivisi atandukanye uri buze kutubwira. Icyo nababwira icyo nababwira ndabapartaja experience yanjye ariyo mu Rwanda no mu Bufaransa. Ni ukuvuga ngo umuntu utazi autisme niwe wavuga ngo ngiye kubwira ababyeyi ukuntu bigenda ibiki n'ibiki. Ndibaza ahubwo sosiyete iyo ariyo yose numva ariyo iteza gufata inshingano yo kwita kuri abo bantu, kuri abo babyeyi. Ababyeyi bafite abana baba otise baba muri biragoye kubivuga kuko ibyo babamo ntabwo babamo ku munsi cyangwa babibamo ijoro n'amanywa 24 sur 24. Ni ukuvuga ngo niba ufite umwana w'umwotiste ufite ikibazo, niba yavuze ati sindyama, nturyama nawe kandi ejo uzajya ku kazi, ni ibintu bigoye kubyumva utazi autisme. Kuvuga ngo kwiyakira, hari ijambo mu Kinyarwanda bavuga ngo kwiyakira, iryo jambo jyewe ryarananiye numva icyo kintu kitabaho. Personnellement sinjya mbyumva kuko umubyeyi aba yifuza kugira umwana procedure y'umwana ni ukubivuka akajya muri materineri byose. Ariko genda reba nko mu kigo umwana araje amaze imyaka 3, 4, 5 ntuzi igihe azavira muri icyo kigo, kandi abandi enda nyuma ye cyangwa bageze kuri uwo nguwo uba ufite inkete nyinshi uvuga ati uyu mwana wanjye azava mu iki, bizagenda gute. Objectif yanjye ntabwo ari yo guca intege ababyeyi, nta nubwo ari jyewe nkwe nababwira ngo ibi ni, ariko icyo navuga ni uko bariya abana bafite capacity, umwana wese aba afite capacity yo gukora ikintu uko cyaba kimeze kose, ari gato aba afite iyo capacity. Iyo capacity ahubwo tuyishake kugira ngo umwana tumufashe abone iyo capacity ashobora gukora tuyimugezeho. Iyo mvuze gato, hari abandi rero bafite capacity zirenze twebwe twita ngo non autiste, zirenze kandi zagirira akamaro ari igihugu ari isi kuko bafite nkunganiye gatoya. Abantu benshi bakora kuko bari abana nyine urumva baramenyereye ibintu by'amakondisiyonoma bya integra de kondisiyonoma integra. Abenshi iyo bibaye ngombwa ko basabwa gushyirwa mu mikino cyane cyane njyarugamba iyo bita de zarmatio, ababigiyemo bigafitinga cyangwa bakabitozwa bigakunda bahinduka, bagera ku rwego rurenze ubuhagije. Nagira ngo bivuge ko nakurikiye ibiganiro byinshi bibavugaho, nakurikiye ku makapasite n'amataraha nabo ngeze imboneye personal umuntu ukabona yamara gukora amantu z'amakata n'amantu agakubita yarangiza agahita yigendera agahita yicecekera ukabona arembye hirya. Noneho umuntu uwo ari wese yamwibaza bakamubazira afite ukuntu ateye kubwite nk'umushaburini, urumva nawe bwa bushaburini bwe finara mukazasanga yari umuotiste, ariko ibintu bye byose abikora neza, ari we superi, ari nawe wigisha abantu. Nagira ngo nakunganiraga, nagira ngo mvuga kuri za kapasite na za taranta ibyo bize kuba byiga neza bonde niyo baba barakererewe. Ubu hari akantu washaka kuvuga kuri sosiyete yabwirwa n'iki? Sosiyete en general en fait ntabwo ari yacu gusa, sosiyete en general ibona umwana
nkuko tuvuga aba autiste niba agize comportement iri inapproprié par rapport à nous par rapport à la société iri entre guillemets normal bata mushira muri kaze y'abantu badakomeye kandi iwareba neza ugasanga uwo mwana afite ko gatrouble ko nyine ako gatrouble ukuntu yifashe ariko wareba intellectuellement afite ashaka kutugirira kamaro mu bintu bikomeye tumwitayeho tukamuha iyo opportunité yuko atwereka capacities nicyo kibazo cyane gikomeye abana dufite ubu ngo mu kigo dufite abana ubona ko ari abana bari très intelligent kandi muri domaine zitandukanye domaine zitandukanye umwana ashaka kukubwira ukinjira hari akamenya ko ari kanaka yinjiye kubera odeur yayumvise ijwi yariyo umwana akaba ari très fort mu bintu bya computer akaba ari très fort mu mathematics ibintu byinshi kandi utabimutekerezaga n'umubyeyi wawe umwereka ugasanga ntabyemye icyo nshaka kuvuga ngo ni societe itaza guko ababyeyi ntago bakwiye panisha bonyine ifoke la societe iba okuhanga icyo kintu ifoke tuba solidaire twese kuko autisme ntabwo ari y'umuntu umwe ni twese twese twadukwiye gufata flambeau la lumière tukavuga ngo autisme est parmi nous autisme ni umwe yose abyo turimuze kubivuga nyuma ndagira ngo tubanze tubone kuri wa mubyeyi wagize ikintu cy'akantu ko kuvuga ati umwana wanjye ko atameze nk'uwa Rosine uwanjye atameze nk'uwa Karanaka ibi ni ibiki noneho akagenda develop ikintu kimeze nko guhisha urabizi mu mico y'abanyafurika cyangwa se n'ahandi hose iyo umwana afite ikintu kitameze nk'icy'abandi batangira gusa nk'aho bamushyira ahantu ibyo kintu kuko kame murumva icyo ngiyo ndimo kuvuga nta n'uruhare rw'ababyeyi narwo ruriho hari urugo dushaka kugira ngo tubafashe kugira ngo bagire ni communication noneho na ya societe itari necessairement mauvaise itagizwe n'abantu babi gusa nayo igerageza ivuga iti ariko wa mugani umwana koko niba akoze iki kintu nuko hari icyo atishimiye ntibarakaye avugije induru cyangwa akagira umujinya ungana gutya nuko hari icyo atishimiye bakamusobanurira uwo mubyeyi icyo ngiyo nshaka ko ni ukugira ngo dusa nk'aho tuganira ko gufasha wa mubyeyi gusa nk'aho agira ini communication ndetse no gusa nk'aho yemerera uburenganzira wa mwana akajya ahantu hashoboka hamufasha kumenyera ba bantu noneho n'abandi bakagenda noneho bikamugabanyamo bwa bwoba agiriye agiye gusohokana na wa mwana noneho bikamusaba kuko urumva bigera aho wa mwana w'umutisi nawe akazakenera utunu kuko niba tumufasha kwiga mukamufasha kwiga bimufasha muri integration sinzi niyo mwarabonye hari filime ya Ben Affleck yitwa Rocontable sinzi warayibonye necessairement nubwo warayibonye yitwa na Ben Affleck muko ntabwo bakarahuta bazaga kumwigisha ukuntu azahura nako akabigisha ukuntu bazahura ukuntu yari afite ukuntu aza akabikora ibyo bintu ibyo ari byo byose ariko yarananiwe kuganira n'abandi bantu nta muri pose akananirwa akihagarara hariya yarangiza akisubira mu kazi ameze nyine kwa kundi yari baba muri kategori ariko urumva wa mwana ajya ku ishuri gusa ntabwo byashoboka urumva bikeneye nuko nahura n'abandi bantu ariko n'abantu nabo bakamenyeshwa ko hari umuntu umeze gutyo n'abantu kuko muri mu masosiyete y'iwacu twibukiranye ko mbere ya jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 nta psikiyatiri nta habagaho umusikiyatiri umwe witwaga muri Nyakango ubundi nta serivisi za psikiyatiri zabagaho nta bapsikologi babagaho nta umukirinisiye ntawe rero urumva n'ibintu bisa nk'aho ari bishyashya kugira ngo habeho diferensiyasiyon kugira ngo abantu bamenyere bagenda bamenya bati uyu muntu ateye gutya uyu ateye gutya ni ibintu sosiyete yacu itaramenyera none nagira ngo use nk'aho tuganiriza utubwire ukuntu ababyeyi nabo uruhare bagira kugira ngo ya sosiyete nayo ibakire uruhare rw'ababyeyi mbe nabikubwiye kuva kare nuko utashaka kubyumva bafite uruhare rukomeye
oya nubwo bo ndabumva ba gukura n'umwana kumurera no rwo ndabumva arashaka kuvuga jyewe ku babyeyi rwose hariho ikintu nakwifuza nuko haba prise en charge y'ababyeyi. Prise en charge y'ababyeyi itanga ingufu kugira ngo bite no ku bana bagire ressource y'ukuntu bita ku bana, sibyo? Ah Kuko nta iyo prise en charge rwose irakenewe, kuko kubafasha kubaganiriza. Turiho turavuga autisme, hari n'abandi baganirizwa mu zindi nzego, mu bindi. Hari n'abana badafite ikibazo na kimwe cya autisme cyangwa iki, bafite ibindi bibazo by'urumogi bitwa entre guillemets normaux, ariko nabo ababyeyi bashaka kuganirizwa ahandi hantu, ariko nabo turavuga autisme. Si ukuvuga ngo nabo ababyeyi baba babaye ibindi, ni ukuvuga ngo nabo barakeneye prise en charge kugira ngo bashobore kwiyubaka no kugira ingufu, gufata force yo kugira ngo bafate en charge abana babo. Ikindi nacyo jyewe nsimba taraho cyane ni uko société sensibiliser la société kugira ngo, kuko wa mubyeyi udasohokana umwana ni uko hari igikomere yahuye nacyo, umwana yamusohoye ahura n'ibikomere byinshi. Iyo usohokana umwana wawe ukamusohokana uri kumwe ugiye ku nshuti cyangwa muri famiye, umuntu akakubwira akajambo kamwe gusa, uragenda akarira akavuga ati sinzo. Nuko nicyo gituma iyo prise en charge y'ababyeyi ikenewe kugira ngo bashobore kwafronta la société. Prise en charge y'ababyeyi kugira ngo bashobore kwasima en tant que parent. Noneho kandi en tant que parent bashobora no gufasha uwo mwana, kuko ntushobora kumufasha udafite ingufu. Puiser la force quelque part. Ikindi nacyo ni ukuvuga ngo ba bana baba bakeneye ababyeyi babo. Iyo babakeneye rero ifuko ababyeyi baba bafite izo ngufu, iyo force yo kugira ngo abo ba la plupart des parents abana batera imbere, cyangwa ntabwo nshaka gukipabiliza ababyeyi kuko nta je me permettrai jamais, kuko bakora nta wakunda umwana kurusha umubyeyi, ariko bakeneye icyo kintu cya prise en charge, kuko umwe wese afite son histoire, aba afite uko muri famille babiviva. Hariho famiye bashaka kubiviva bakabyumva, umugore n'umugabo bagafatanya muri icyo kibazo cy'umwana. Hari n'abandi bakora Hari abandi ikibazo muri ku bagatangira gushinjanya, bagatangira gukomezanya ati ibitari nibyo wana byo, bagatangira guhungana n'ibindi. kandi ibi ntabwo ari ukuvuga ngo ni muri sosiyete yacu, ni hose ni hose. Nuko hariho hamwe rwose, hariho ababyeyi kubera petete si ukuvuga ngo umwana bamwanze, hariho ukuntu umuntu adashobora gusiporta icyo kibazo, parce qu'il faut le dire, hariho autisme quand même, umwana ugira les troubles zikomeye ku buryo umubyeyi hari ababyeyi batasiporta. Umuntu wese ntagira ingufu zimwe, il faut, on peut pas les condamner. On peut pas les condamner. Hariho abantu bashobora gusiporta umuntu utinya urushinge kandi yaragiye ku rugamba, sibyo? Hari ibintu rero Agatinya umuntu ukomeye kandi yaragiye ku rugamba, yari umugore yaragiye ku ashikomeye. rugamba akabona imbeba agasimbuka kandi ibintu nk'ibi. Nubwo hari ibintu udashobora gukompara nk'icyo, surtout cy'umwana, hari umuntu bimutera agahinda ukabona rwose akabandona. Nicyo numva Biterwa nabona n'amafragilite, biterwa na fragilite buri muntu wese aba asanganywe. Noneho hano asanga. bo afite muri matera n'ibyo nifuzaga ko, kuko urumva ko uwo mubyeyi nawe aba yarahuye n'ibintu byamukubise kandi asanganywe no mu buzima, noneho arangiza hakazamo n'uko kuntu rubanda rufata umwana we kandi nta muntu wanga umwana we. Noneho wa mwana nawe uko rubanda rumubona bikamutera ntuza, nawe kubera kutabasha ikibazo kiba kinakomeye kinakomeye, wa mugani
nuko kuntu umuntu aba ateye na communication ugasanga nabyo umuntu utabasha kuzarebe wagupfa umunsi umunsi umwe umuntu rimwe kera kera igihe twajyaga twirirwa dusakuza mu ishuri bakatubwira ngo tuvuge bakadushyira mu nguni nirindaga guturika nageraga saa sita bavuze nka saa yine nageraga saa sita nenda gusandara neza none rero mvuga nti umuntu ntari umbayeho ntavuga byagenda gute none ibibazo wa mwana iteka ryose utanga igitekerezo ushaka kuvuga ikintu bakamuha ikindi ukabona yanatekereje rero ngo ujya kwituma arimo kumenyesha umuntu agahita akongera nka fanta kandi wenda yarati neza neza bitirinda gutuma urumva nta kuntu efektivement agomba kugira intego zitini setene ngo zite ko abikeneye kuko bayanga nabo kwifanduza abana nuko wakomeza rero noneho tugeze muri adolesanse umwana ageze muri adolesanse autiste muri adolesanse habaho ikintu cyitwa crise ku bantu bose crise ya kete dore rya afite crise ya marevo noneho rero aho bigenda bite ubwire ukagira imana ubigenda ari adolescence akana après adolescence twa turabibona mu mapiberite nari mbaye mu wihuta kuko ndabona byabaye inete 16 minute nk'abana benshi tujye tubona iyo bimufashe hari umwana bifata rwose aho ngaho kuko kuri we ntazi ya diplomasi nababwiraga afite kumanifesta ikimurimo atareba ko bishobora kubangamira abandi bantu icyiza cyo iyo umwana ari encadré aba educateur cyangwa abashinzwe kwita kuri uwo mwana n'ababyeyi bahita bakomunikana kugira ngo icyo kibazo bagifate ama ari famille n'abaprofessionnels kuko bitabaye ibyo umwana arabikora mu muhanda umwana abikora hehe arabikora rwose uko byumvise uko bije abo ni babana badashaka sibyo badashaka kuvuga bashaka kwesipima nari n'abavuga bashaka kugira gutya kikoraho rwose nta kibazo kuko yumva ko se son corps n'umubiri we ntawe agisha inama ariko hari n'abandi bazi kujya gendazi ari uwo nize byabayeho gutyo ndamubwira nti bibe kugenze gutyo ujye ujya mu cyumba usaba uruhushya ugende wiherere birangire ariko ntuwe ndisipoza abantu ariko uwo ntuwumva ntutange kubyigisha nicyo bituma rero none se ikintu cya moralite ntimukiba ishyiramo kugira ngo ubwo ngewe ndimo kwibaza byinshi ndimo kwibaza muri umwana atangiye kurusha ingufu ababyeyi ari umuhungu cyangwa se umukobwa atangiye gukura amaguru ingufu na rimwe na rimwe na agresivite muri adolesanse ni kimwe n'abandi bana ariko yameze nk'ubwoya bw'ubwoya buba buzaranturuye y'imibiri yirondoka noneho kubyogosha kubikorera isuku habaho izihe ubwo ni pratike zikomeye kuko njyewe nagira ngo umubyeyi ufite uwo mwana wabuze uko azabigira cyangwa urimo kubyibaza ubu ngubu turebe ikintu kimufasha turi kumwe nawe nk'umusipesiyalisite w'umunyarwanda akazi dufite ari wenyine ubasha kugira ari nawe ufite uri kumaze n'igihe kirekire cyane ibyo bintu byiza ukuntu ubivuga ntabwo ari zo kuza kuvuga gutyo gerageje n'umusatifike rero kandi nkaba n'umusekisoro urumva icyo naho nibyo ibyo uvuga nibyo rwose kandi ni ikibazo ku babyeyi pe icyo navuga ngo nk'uko nababwiye bose baratandukanye hariho nk'abana bari les verbaux bashobora kuvuga bagashobora no kubivuga bakexprima bakavuga ibyo bintu icyo bashaka hari umwana iyo bivuze umubyeyi ataza kumenya ukuntu aproteje uwo mwana n'icyo yakora kugira ngo ubuzima bwe butazajya mu bibazo hagize akisida ibaho akamenya ibyo ntabwo nabibwiriza umubyeyi ngo uzajye aha kwa kanaka kwa jinekologe cyangwa ibiki n'umubyeyi utaza kubyibwiriza n'umwana we hari abandi rero le non verbaux bobo
umwana ashaka kubyumva akabyumva muri we adashaka kubyexprima hakaza za agressivité akikubita cyangwa akavuza induru cyangwa akamena ibintu kuko hari ikintu muri we adashaka kuvuga aho ni nk'ababyeyi bareba batayakureba n'imyaka umwana ibiki kuko kenshi umwana abiri byo yakagira iki ni ibintu biba biri intense aho ngaho niho niba bafite umubyeyi afite nk'umuntu umufasha cyangwa umuntu w'umuganga nka Albert bisobere yamugira inama gushaka ubufasha umwana afite imyaka iyi n'iyi agira ibi kenshi baragira le geste zerekana ibyo bintu barabyerekana kenshi ababyeyi baba perdu ukabona birababangamiye muri sosiyete ariko numva ko ababyeyi ikintu cya mbere bakora ari ugusanga aba spécialiste en matière kugira ngo babafashe muri icyo kintu babagira inama uko byakorwa kuko hariho benshi nk'abana twebwe tuba dufite umwana mu ishuri ukaba yarikozeho rwose akikuraho ariko ibyo bintu ntabwo byamaraga igihe kinini kuko twahitaga tubikoraho baramenyereye donc des promotions ziramenyera n'umwana mbere y'uko atangira kubikora uba wabonye ukuntu ahinduka kuko uba umuzi ariko nagira ngo mbaze ari akantu tugiye muri ntuza ibyo mubamenyesha nabonye iwanyu ku ishuri ryanyu baba ari abana bari extremement gentil très coopérant ils respectent nk'uko abandi bana bose bubaha est-ce que no mu rugo niko biba bimeze nta différence nta décontrainte nta bintu bagera iwabo bakagera ejo mukagaruka mwongera gutangira bundi bushya ndagira ngo se ntawe kubwira singira ngo urega ababyeyi ariko ndagira ngo tuhukane za coopération entre les parents et la n'ishuri tout à fait iyo hari nk'ikintu tutaza gusinyara umubyeyi turakimubwira kugira ngo nawe amenye ukuntu abyifatamo mu rugo kuko ibyo twakoze mu kigo atabikoze mu rugo nawe biramubangamira kuko iyo twabisinyaye ni ukuvuga ngo umwana tuzi ko aza kubikurikiza mu rugo umubyeyi ahita abenshi rwose babikurikiza kandi umwana iyo ababyeyi babikurikije usanga n'umwana iyo trouble yari atangiye kugira cyangwa bikurikije n'imikurire y'umwana bitamara yenda igihe kinini bigabanuka buhoro buhoro umwana akabirika kuko ni trouble quand même y'umwana atangiye kwikoraho ari mu bantu ari biki tukabikorana n'ababyeyi tukareba ukuntu birashira twebwe nta mu professionnel wakora adakoranye n'ababyeyi nta nicyo byabimaze ntacyo byabimaze yajya mu rugo bigasubira ibubisi noneho yagaruka ku ishuri niba umwana yiriwe ku ishuri nta pamperse afite yagera mu rugo umukozi akamukubitamo pamperse icyo gihe ntacyo biba bimaze kuko umwana automatikement ahita yumva ko nagera mu rugo byanze ahita yirekura yagera mu ishuri akamenya ko bimera gutyo ariko yagera mu rugo ati baranshyiramo pamperse donc ni ikintu dukorana n'ababyeyi kugira ngo ibiba ku ishuri bikomeze no mu rugo objectif nuko umwana aba autonome aba intégré muri société kugira ngo dukureho bya bindi byose bituma umwana aba marginalisé muri société yacu byatuma yiga ntibyatuma akora abana abandi bakamukinaho hari ibintu bimeze nk'amapolisime cyangwa se komeza rero urumva tuvuye kuri iki kibazo cyerekeranye mbona kiri cyari tredelika ku myigire byo rimwe na rimwe akenshi baba babyifatira baba bagira gute noneho ako ngako kandi ko kumenyereza umuntu ziriya fenomene n'abandi bantu basanzwe umuntu iyo atangira kugira umwaka 11 muri puberite yarangiza akagera muri adolescence hari
abapsikologe ba Faransa bavugaga ngo ni tout fait tout flamme ado tout fait tout flamme abana bikozaho na tiri bakavuga uti rero wa mwana no usanzwe n'ubundi muri societe bimugora kugira communication ibi nta hantu yigeze abyumva ubu ntabwo bimukubita kuko natwe twigeze kugira ibyo bibazo kera kubera kwiga turi abahungu twenyine rimwe na rimwe ugasanga turavuga ibintu bindi uretse ibitwerekeye ku nzira za polisi no kuri rero byakubaho bamwe harimo bamwe bajyaga kwivuza imitezi kandi batarigeze banagerageza gusamba bakavuga bati ibintu byambayeho ni ibiki ubu ntabwo ari indwara narwaye noneho yagera kwa muganga bayifirimye cyangwa se bakavuga bati mwana humura wakuze ubwo wabaye umuntu w'umugabo ariko urumva biba bibabaje afite nta kibazo cya komunikasiyo rero niyo mpamvu mbivuga ni uwo mwana abateye ikibazo tumaze impungenge turabikorana turabatangira ndetse tugakora n'ababyeyi kugira ngo uwo mwana bitazamubuza kugira icyo bita integration muri sosiyete kugira ngo akomeze abe propre kugira ngo agere kuko tunatangira na kare aho tumubuza guhora yambaye pampers kugira ngo ataza gukorera besoin ze aho ashakiye noneho yagera no mu rugo tukababwira uko bagomba kugitwara urakoze cyane Rosina ariko rero turakomeje ageze muri adolescence ageze noneho hari ibintu byitwa sublimation no kwitsinda mumuremeye kirazira mumuremeye umupolisi uzamubuza kujya yikora ibyo yishakiye ariko urumaro mu bundi hari za energi zamuganishaga hariya zihoraho zitwa depression cyangwa se amantu abantu bamwe bakagira ukuntu bazi muri creativite mu kurwana mu gukora ibintu mu gukina futu mu kugira ngo abo bana mubakorera iki muri futu muri karate mu ngumi mu kwandika mu gushushanya mu kugira gute mu kudeveropa des écritures mu bigenza gute kuko afite muri canalisation desize miza energy zituma umuntu arega ahantu hose mwebwe muzi canaliza mute kuri gusa ndabona byagushekeje cyane ariko nta kundi byagenda tugomba kubivuga Bon, twebwe nta badolesa benshi dufite ariko abo dufite deja abo uko bangana kose dore tumeze gutya icyo cyarabize kamene jesuwe yabo ikintu gikomeye icyo nzi cyo ni uko abo tumaze kujera harimo kubaganiriza kuko buriya rezotiste barumva barabyumva byose kandi n'icyo ubabwiye nyuma ashaka kujya gusubiriramo les non verbaux les verbaux barakigusubiriramo akakubwira n'uyu munsi n'ibiki byose ikitugora ushobora kwemera yuko kitugora n'aba autiste batavuga les non verbaux baratugora kuko uko manifestation zabo ntabwo ari prévisible ntabwo ushobora kuzikontrola ziraza iyo utaramenya neza ce qui se passe chez eux cyangwa iki kenshi biratugora ariko abo tumaze kumenya uko byifashe mu rugo cyangwa iki tumenya ukuntu tubajera kandi bigahagarara kandi les non verbaux kenshi kuko baba nyine bafite icyo kibazo cya communication agressivité ziba ari nyinshi ariko abandi vraiment kugeza ubu abarimu bazi kumenya ngo uyu mwana agiye kugira iki n'iki uri yagenda umwegere bigiye kumera gutya bakamusohora bakamujyana mu bindi mbese ni nko kumuzubaza kuko yiye gukomeza kugira ibyo ariko iyo hagize aka kurangara cyangwa se gutinda gato hari n'igihe umwana ashaka kutabikwereka vuba yatangira kuzana ka kasinye kerekana ko agiye kubijyamo ugasanga ngenda yabikoze cyangwa yikozeho hagati y'abandi bana ariko abandi bana hari igihe usanga nta nibwo batanabyitayeho ariko umuntu mukuru ahita abona ibyo ari byo agahita amutwara akamutembereza akamugira iki kugira ngo ibyo bintu ntiyongere kubikora ariko duhita tuganira n'ababyeyi kugira ngo tumenye ukuntu tubijera cyane cyane ko tuba turinda uwo mwana ejo hatazagira n'ushobora kumuhohotera kuko nabyo birashoboka
umwana iyo atangiye kumanifesta utu tuntu nk'utwo ngutwo kenshi iyo mbibwiye ababyeyi ndababwira nti muzarebe umuganga kanaka muzarebe umuspecialiste kanaka kuko ntabwo ngiye nabwira umubyeyi ngo uzajya no ndamugira inama hanyuma atake parent bagafata responsabilité zo guprotesha umwana kugira ngo nihagira ikiba ntihazagire ingaruka zizindi nyinshi ziza ikindi navuga ni uko abari abana bacu bashobora gushinga urugo mu Bufaransa agiye rwose ndazi benshi bashinze ingo zabo bakagira abantu babasista babakurikirana babafasha ariko bagashinga ingo ntabwo ari benshi ariko bibaho bibaho rwose bakagira abana bakagira ni nkuko nabivuze hariho ntibazi byandi nko kuduraga bo ntabyo bazi kutamenya imitoma ni handicape muri sosiyete kutamenya kujya kuduraga ni handicape kutagenda kuko bo ntibazi kuvuga ibintu niba gukunze arakubwira ibyo akunda kugira ngo mubisangire itofe partage ibiri mu mutima we genda wowe niba udakunda nacyo udakunda resosiyo udakunda separe akaza kubikubwira umukobwa ukeneye ko wakunga imisatsi myiza cyangwa umubiri mwiza ugasanga abo bana donc icyo nashaka kuvuga ni ukuvuga ngo barashaka kwimara hano mu Rwanda hari benshi nabonye baba autiste des personnes baba batigeze bimariya par exemple barahari benshi ikibazo cyabo bagize kenshi ni kwaborda umukobwa ngo wamubwire ati ndagukunda ibiki ya procedure zose umu non autiste ikora kugira ngo abone umufiance mbo rero birabagora kuko ntibazi kubikora sinzi niba nasubije ikibazo cyawe ariko ndumva wagisubije neza ahubwo nagira ngo mbaze ukurikije uko abantu bari abantu batabimenye kuko utizime ntizanywe na nivuka rya autisme mu Rwanda autisme ntiyaje muri bibiri autisme ntisikizwa autisme muri sosiyete isanzwe na mbere no mu Bufaransa na hehe nta bantu batigeze bagaragaza uwo autisme ariko kubera ko bahuye na education du reforo forte bari aba autisme ariko bagahura bakaba bagenda baba mu buzima busanzwe batigeze bamenya ko ari autisme ariko bakabibona mu buzima busanzwe sinzi niba wumvise ikibazo abantu baba diagnostike ndibaza mbo abantu benshi maze guhura nabo hari benshi twahuye bonyine banyihamagariye cyangwa twaganiriye bakambwira ati njyewe ndi umu autiste gutya na gutya akakwe explica autisme ye kandi ugasanga ni umuntu ukora ni umuntu ufite ubuzima ni umuntu muri ibyo ngibyo akakubwira ati kugira ngo ngere kuri ibi nabifashijwe na kanaka n'uyu yangiriye ibi n'ibi yamara kubikubwira ugasanga ariko niba aba autiste nyine verbo bize bafite nka interaction problème d'interaction sociale ariko muri communication bagira comportement trouble de comportement bafite ari za zindi abantu bareba ati buriya muntu usinzi ukuntu ameze hari ukuntu yitwara hari ibiki ugasanga sosiyete irazi ko umuntu yitwara ukuntu ariko bitamubuza gukora bitamubuza kuganya sa vie bitamubuza kubera guza inzu kutamubuza ko ariko afite akantu kutamenya kubana muri sosiyete kubona umuntu ukamenya kumusekera kubona umuntu ukamenya kumuganiriza kubona umuntu icyo kintu umuntu yaza mu rugo nibaje iwanyu ukamenya ko ntabwo ufata igitabo ngo usome ntabwo ugenda kwizimana we ntumuzimane nta ukamenya niba aje nta randevu cyangwa icyo ukamenya uko ubyifatamo iyo diplomasi niyo iba igira plus handicap muri iyi sosiyete kuri bo kandi bo yenda bari correct ariko twebwe kuko le non autiste usanga twabaye ngo turi muri diplomasi kandi yenda bitatunejereje bobo
bari correct icyo iyo iyo droiture yabo ugasanga niyo en fait ibagira nkaho bari babaye marginalisé kandi bo peut-être ils avaient raison. Imirimo rero Sinzi. ubona bakora ni iyihe kugira ngo wenda dusoza imirimo bashobora cyane ni iyihe kuko hari imirimo abenshi bashobora iyo babashe kugera nyine kuri urwo rwego barafashijwe barabashe kwiyintegra nyine muri ubu buzima bw'abantu twitare normal. Bon, mu nibyo koko imirimo ntabwo navuga ngo bakora iyi nini kuko byose biva kuri autisme bafite. Hariho autisme iri severe. Usanga umwana ashobora gukora akantu kari gato ariko nako afite ako ashobora gukora. Bitewe kandi na za trouble associé byandi bigenda byishamikaho niba ntabi nta mbogamizi byateye ku buzima bwe. Hari abana bafite autisme iri severe ku buryo no ku akantu bafite bashaka gukora karahari ariko nako niko dukwiye nk'umuryango gufasha umwana kugira ngo ako kantu amenye kugakora kandi tukamuhera agaciro kuko azi kugakora. Hari abandi bafite kuko bakora ibintu biri extreme birenze byiza cyane bihanitse nabo bisabwa kubaha ubwo bushobozi na les moyens. Umwana ashaka kuba afite izo capacité ariko utamufashije ngo azagere kuri izo ntego ntabwo yabigeraho. Ntabwo yabigeraho. Hari umwana ageze kuza ambwira société akambwira ibintu nanjye ntazi rwose kugeza umwana w'imyaka 8 ambwira les clans zo mu Rwanda ambwira ibiki arabimbwira akambwira les chiffres umwana ne chiffre akakubarira yari ordinateur mu mutwe we ku buryo ntacyo namusha mu mibare umwana hari umugabo hari umuhungu w'i Kigali ntabashije kujya gukorera diagnostic kuko ntakora diagnostic yative umwana umuhungu ukunda kujya ku mipira cyane wari uzi y'abaperezida b'ibihugu byose witwaga Kabwana Kabwana wigeze kumuvugaho wigeze kumu Kabwana ni umuotiste Kabwana yavugaga abaperezida igihugu cyo n'uwo bashyize ese barabanza bakabyiga cyangwa ni ibyiza na bigenda gutimenya ukomeye Kabwana agiye ndibuka ko yigeze kuza muri conference yigeze gukorera kuri Sainte Famille Antoine muri 2012 yenda we yanatubwira umunsi n'isaha n'iki kuko niyo waje kumbona yari yumvise itangaza ntabwo navuga ngo n'umutiste kuko na diagnostic twagize cyangwa bamugiriye ariko afite le trouble autistique il a quelques signes autistiques niba ari we ni ukuvuga ngo iyo aza kugira prise en charge kuko urebye capacité afite kandi nta mashuri menshi yize ubonye yari kuvamo umuntu ufite wari gukora ibintu bikomeye yabaza kuba bien suivi ni nacyo gituma mvuga ngo aba bana ba hano ubu ngubu muri iki gihe abana bavuka abana agira iki iyo bagize imana bakagira ya prise en charge précoce umuntu akadetecta ibyo bintu izo capacité n'abariho ubu ngubu umuntu akareba icyo abana bakora ashaka gukora plus tard ni ibintu niyo shingano ya komunote kugira ngo ufashe komunote yacu pa gufasha abo bana komunote yacu kuko uwo mwana icyo azakora azabakorera sosiyete azabikorera akorana na sosiyete kuko hari ibintu ashobora kugeza byinshi kuri sosiyete bikomeye iyo urebye abantu ntabwo ninjira mu mazina yabo kuko nta burenganzira mfite ariko hari abantu benshi ku isi bagiye bakora ibintu bigaragara bagize abashersheri n'ibiki usanga baraba autiste bara bautiste kandi bakoze ibintu bikomeye ku isi nicyo gituma natwe rero aba bana tubitayeho neza na famiye zabo zakwishima kuko ni stress de moi iyo umwana ari prise en charge correctement ni ukuvuga na stress yo mu rugo iragabanuka kuko umwana atahananiwe akagera mu rugo aruhuka
yanakinnye rocket meme yo kujya akina n'abandi yakoze mobilisation y'amaenerji ahinduka baba bashobora no kumubuza kugira ngo No kugira gahunda mu buzima avuga ati ndi akora ibintu akunda nabyo ni moins de stress mu rugo umwana ataha yishimye Oya, wari kutubwira nta Nayo ndavuga yuko uyu mwana icyo nashaka kubona ni prise en charge précoce il est très très important kuko bifasha umwana akiri muto kandi les acquises vuba vuba kuko umwana baba bamwitaho akiri muto iyo umwana umwitayeho akiri muto ni ukuvuga ngo na za trouble ntiziyongera umwana uje afite nk'imyaka 10, 12 biragoye kumukuramo ya matrouble yabaye renforcé ya yandi yabaye mu myaka ingahe yose kuyimukura ibintu biba bikomeye pe ariko umwana ukiri muto ntibifata umwanya munini kuyimukuramo kuko hari uko umwitaho niko agenda bya bindi bibi ya matrouble ayareka yenda yagira n'akandi gato kaza kuko iyo umwana avuye kuri trouble imwe ashaka gushaka iyindi yo kureka yo gushyira mu mwanya wa wundi iyo agize iyindi uhita nawe umwitaho vuba vuba kubera ngo iyo nayo itiyensitara mu buzima bwe ni ukuvuga muri make ni uko umwana prise en charge kumwitaho akiri muto ari byiza niyo igihe cyose diagnostic ibaye kwita kuri uwo mwana ni icya mbere ikindi bari abana batanga urukundo rute rwinshi cyane iyo babitayeho iyo nta frustration zihari usanga umwana atanga urukundo niyo haba aga crise iyo acururutse araza akaguhoza akaguhoza Numva rero urakoze cyane Rozina kubera uno mwanya uduhaye. Ndabona nta bibazo abantu babajije kubera ko ubanza benshi yari akenshi ari ubwa mbere baba babyumvise. Rozina tuzongera abazabikenera bazatwandikira batubwire mu kungurana ibitekerezo uyu mwanya uhoraho buri wa gatatu Rozina wenda azongera tugenewe undi munsi haba yaba ari mu Rwanda cyangwa yaba ari muri Normandie harya si muri Normandie mutuye muri Normandie ya twazamubwira tongera akajya ku buhanga bw'ibyuma ubu noneho bisigaye byoroshye noneho akaba yabituganiriza ikindi ndumva dushobora wenda kuzaganira turi kumwe n'umubyeyi cyangwa babiri bakagenda batubwira noneho la spécialiste Honorine akagenda atubwira muri kankiyongiyo kuko ngo twahereye mu rwego rwo kumenya umuntu mu mivukire ye umubona gute mu mikurire ye umubona gute hahandi muri mu myaka ya krize mumufatamo wa mubyeyi muri tugaruka inyuma wewe urapreponeza utekereza ko haba kwiye noneho ndagira ngo kugira ngo dusoze utange rekomandasiyo haba ku babyeyi ndetse no ku bandi bantu muri sosiyete rwose ubabwire mu mirongo migari uti sosiyete mureke ibi babyeyi namwe nimutinyuke ibi ubundi dukore ubundi ubutaha tuzareba ndibwira ko hari abantu bishobora gusaba basimbukira kurotisime bakareba mu porogaramu mukoresha mu makompiyuta yanyu muri za reparasiyo muri za ntuza ndetse noneho muri rekiperasiyo y'igihe umwana aba yaramaze iwabo bari muri muri cya gihirahiro bataramenya ibyo ari byo noneho ukuntu murekipera mukagenda mwinjizamo ibizafasha wa muntu kuba muri sosiyete ndetse mugerageza kugabanya ubukana bw'ibyo yari yarinjizemo bijyanye n'ibimubuza kuba muri sosiyete ngo ngusubije ijambo
utubwire mu mirongo migari ni rekomandasiyo ku babyeyi no kuri sosiyete. Murakoze cyane. Bo, ku babyeyi ndumva nta icyo nababwira ni ababyeyi n'ababyeyi bakunda nta muntu wakunda umwana kurusha umubyeyi. Icyo navuga ni uko kujera umwana w'umutiste kuko ni ibintu bikomeye bikurikije ku mwana uwo ari we wese kandi bikeneye ingufu bikeneye na nuko sosiyete icyo kibazo yakimenya ikacyubahiriza kandi ikaba ari igikorwa twese umwana ni wa sosiyete tuba dukwiye ku umwana tukamuta iwacu kandi tukamufasha tugafatanya kuko kugira umwana w'umutiste ntabwo ari ibintu byoroshye kuri sosiyete ahubwo njyewe niho numva navuga cyane kuko buriya n'ababyeyi ikibakomeretsa cyane ni sosiyete ibakomeretsa niba hoga aho umuntu akureba byonyine biravuga ijambo umuntu akubwiye birakubabaza niba ugiye ahantu ntibakwakire neza kubera umwana wawe umwana wawe umuntu aba akurangije niba arebye umwana wawe nabi niba akubwiriye umwana buriya aba agukomerekeje bikomeye ni sosiyete ahubwo dukwiye kwigisha cyane kugira ngo iyo agresivite iyo violence bagirira kuri izo famiye kuri abo bana byafekta umwana bikafekta ababyeyi bikafekta n'abavindimwe n'uwo mwana ni ikintu gikomeye ikindi jyewe numva navuga umuntu wese ubyumva ufite ubushobozi ni uko gufasha ntabwo ari ugufasha ni ukwifasha twese turifasha ni ukuba solidaire kare wambajije ngo ese ababyeyi ni iki ababyeyi bakeneye ikintu kubaganiriza aba psikologe abantu kuvuga kuganira iyo wawa ufite ikibazo ufite ubukeneye umuntu muganira kugira ngo mweshanje n'ababyeyi iyo bahuye buriya baraganira ariko baba bakeneye uwundi muntu hejuru ubaganira ubagira inama si ukuganira gusa baba bakeneye umuntu ubagira inama wabyigiye ufite ubushobozi cyangwa ubumenyi muri iyo domaine ni ukugira ngo abafashe nk'abapsikologe gutyo nkawe Albert ukabafasha mu kubaganiriza ni ikintu gikenewe kuko ni izo ngufu ingufu baba bazikeneye benshi barasenga benshi ariko hari n'ikindi baba bakeneye cyo kuganirizwa no kumenya ukuntu bifata n'ukuntu bamenya kwikomporta muri sosiyete usanga kenshi iri un peu violente ndumva byari byo navuga ikindi abana n'abana bacu n'abana bafite urukundo n'abana bafite kapasite n'abana bakeneye ko babumva kandi bitabwaho kwitabwaho ni iki ni ukumenya ngo les différences z'abariya bana on est différent on est tous différents iyo différence yabo on doit respecter tutaza kuyubaha niba tuyubashye rero ni ukumenya uwo mwana uko tumufasha avec ses différences n'izo différences ze ariko tumufashe dukurikije ntitumuhohotere ngo dushake ko amera nk'uko twe twifuza kuko yenda twebwe ntabwo turi parfait ahubwo tubanze tumumenye tumwige none turebe icyo twamufasha tudashatse kumuhindura nk'uko twe twifuza kenshi nicyo ababyeyi cyangwa nk'uko twebwe ababyeyi kenshi umubyeyi ashaka kuba dokiteri cyangwa uba kanaka ubu rero natwe rero ntidushake ko nubwo ari abana bari different ntidushake ko tubashyira ku murongo twifuza kuko ntibyanashoboka ahubwo tubafashe kuko nidushaka kubagira nk'uko twe twifuza tuzababangamira cyane ntacyo tuzatubafashije merci beaucoup murakoze cyane Rosina urakoze kuri uno mwanya waduhaye abantu bose baragerageje ababikurikiye ndetse nabo bakomeza kugikurikira kuko gera yita kinajya no kuri YouTube bazagerageza gukuramo iby'ibanze iby'ingenzi bazihangane barebe kuko twanze kurimita umwanya kugira ngo tubaze ibibazo
abantu bakomeza kwibaza buri gihe twibaza twafize amahirwe tubona umuntu ubimazemo igihe ubikoramo si no mu Rwanda gusa yabikozemo maze no kubikoramo igihe kirekire mu Rwanda nako yabikozemo no mu Faransa ari nabyo yize ubwo rero ndagira ngo ngushimire cyane Rosine sosiyete niyorohera aba bana ukuvuga ngo sosiyete si sosiyete zikora imihanda cyangwa ni twebwe buri muntu wese nuhura n'umwana ukabona ukuntu arakaye umujinya cyangwa areba wimugira ikibonji wimugira umuntu umeze gute kuko hari igihe usanga ubwenge bwawe ashobora kuba bukubye nk'inshuro miliyari ibyo yakora n'umuntu umeze nkawe mu byo atekereza ibyiza si ukumufata nk'ikigoryi cyangwa umwana ureze nabi cyangwa umeze gute ahubwo banza wibaze ko abantu batandukanye abantu bavutse basa ariko uko duteye turatandukana mu myitwarire no mu mimerere rero babyeyi namwe hari inzira nyinshi zishoboka zo kugira ngo bibafashe kwintegra iyo situation ntimuvuge ngo nariyakiriye kuko kwiyakira byo ntabwo biba ari byo kuko ntabwo n'ubundi uri wowe none se wavuga ngo ugiye kwiyakira wiyakira ni ukuvuga ngo ugiye ahubwo nshobora kuvuga ngo ugiye kwintegra ino situation ni situation nshyashya wakira ni uburyo bushyashya bw'ubuzima bukujemo ugomba kwintegra bakaba iki bita adaptation akaza kubaho resilience cyangwa coping none ubuzima bugakomeza bukakubera umunyenga uwo ureberera ukamureberera ukamushyira mu mashuri y'abaspecialiste nka ba Rosine bakamufasha kurenga ya myaka yo kwiga ubumenyi bizabafasha kwinjira mu buzima ubundi nabo bagakora amafaranga bakababeshaho bakabashajisha ubutaha tuzaganira ubatwemere kutuganiriza ku bundi bumenyi budasanzwe buturuka ku mu psychiatre witwa Victor Frankl warokotse jenoside yabaga mu y'Abayahudi akora ikintu cyitwa kwigisha no kumenyereza abantu kudevelopa ibibaraga byinshi mu bwonko noneho bikabafasha mu mutwe bikabafasha kuva mu makuba ubu azaba ari Habiyambere Christophe ni umugabo usetsa cyane Rosine uno munsi yagerageje kuba serieuse ariko byamuteye ubwoba ariko ubu Christophe wenda azi ko ni iminota ibihumbi azajya atubwira ibintu bikurikirana uretse ko na sujet twaganira ko yari itandukanye n'izo zindi tuba tuvuga yari sije irimo umwana abantu bakunda kumerera nabi ariko Christophe we yatumweho kuwa gatatu utaha azaba ari kumwe natwe nabwo isaha imwe n'igice ubundi akanawe akaduseka Rosine urakoze cyane umugoroba mwiza namwe Ndagushimiye cyane. umugoroba mwiza ndabona bakimuze ndabona badabyi nkaka ndabona bayegiremabuya ndabona Ansela Mutaruga la presidente ndabashimiye cyane abamushimiye ku buzima bwose ndetse n'abagiye kuryama abandi ndabona harimo n'abandi baba urakoze guhita ikiganiro tuzi ejo turagitaho turagitaho turabayeho gakeya tumurabona ntabwo inyenyeri zigaragara tuzagera murakoze cyane murakoze cyane Sawa. nyine muramuke bye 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 bye